imyaka 62 irashize havuzwe ko Mbonyumutwa Dominique wabaye perezida w'inzibacyo mu Rwanda yakubise urushyi n'isoresore z'abatutsi bigateza imvururu mu gihugu hose bigatuma abatutsi bicwa bagasenyirwa bagatwikirwa mu byabo abandi bakameneshwa mu gihugu ni inkuru n'ubitarasobanuka neza kuko nubwo hari ababyemera hari abandi babihakana bavuga ko gukubitwa k'umuntu nka Mbonyumutwa wari sous-chef mu Ndiza bitari gutuma abatutsi bahigwa mu gihugu hose ko Mbonyumutwa Dominique nibuke ko yari sous-chef mu Hutu wayoboragaho bita ku Ndiza ubu ni mu karere ka Muhanga ko hari agatsinda k'abatutsi b'abasore ba bamugose avuye mu misa mu by'Imana anarwana nabo bamwe baramukubita ngo bishobora kuba ariyo byatumye abatutsi batwikirwa mu gihugu bakicwa icyo si cyo igihe yashatse gucukumbura byimbitse uko byagenze ikorera uruzinduko ku Ndiza aho bivugwa ko Mbonyumutwa yakubitiwe urushyi masiganira no musaza Mugabo Pio asobanura byinshi nitwa Mugabo Pio nkabamvuka ahangaha muri uyu murenge wa by'Imana icyahoze ari commune Mukingi prefecture ya Gitarama kari segiteri yitwa Kamusenyi niho mvuka rero naho rero ibyo ngibyumbajije ni nkinamico wa muhungu ni mpinyamico kuko nawe ubyumvise nubwo uri umwana nta kuntu umuntu yakubita undi urushyi hano no muri kiriya gihe cyo muri 60 no kugira ngo ikanyanza bihite rwirangira ikanyanza babyumve inyabikenke babyumve batangire gutwika batangire kwica bagenzi babo ibyo ngibyo ni nkinamico ni nkinamico rwose by'umwihariko hari ahantu bivugwa ko ariho ngo yara yarageze bamukubita iyo mpaye nka yewe ndahakwereka ndahakwereka twahageze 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 ndahakwereka ahangaha iki gishanga bakitaga tigita cyari gishanga kinini kibamo amazi menshi ku buryo turi abanyeshuri twajyaga tujyamo aho kandi agiye kikagenda mbese kikusimbiza kigutera hejuru dore twajyaga dutora n'imvura yagwaga nko mu kwa kane hano twatoraguraga amasamake nigaga hano Bukomero nigaga oya muri za 65 66 nigaga hano Bukomero aha hejuru irishuri rifite amateka akomeye rifite amateka akomeye irishuri ni ishuri ryiza cyane araho ryabereye beza kubera ko ishuri ryo rirarengana kereka nyine ubwo ubutegetsi bwari buriho nibwo bwari bubi ntabwo ishuri ryo rirarengana ariko aha hantu nyine hari amateka yaho ndetse n'ayangaye uvuga nayo arimo icyo kibaya cyari ikibaya cy'umupira ahangaho niho abanyeshuri bakiniraga imipira ba segonderi ahangaha hari uwitwa Furere Nyasi yari afite mbese abasaveri abasaveri niho bitorezaga ingando y'abasaveri aho hakurya ari byari bibuga by'imikino by'umupira hari ahantu hakomeye ahangaha hari ahantu hakomeye kubera ko niho abanyeshuri bahuriraga ariko nanone hakaba hari ikintu kihibuka tuhibukira cyane hariya niho habereye itora rya kamarampaka kamarampaka ni igihe bavuga ko leta parmi hutu yiganzura ubwami baganzura ubwami hariya niho habereye itora rya kamarampaka niho habereye itora rya makomine muri 62 bashyiraho za komine ahantu haguye abantu benshi haguye abantu benshi kuko havutse ikibazo cyo kuvuga ngo aha abantu bari bahungiye mu kibikira abari bahungiye mu gipadiri abari bahungishijwe na bagenzi babo baravuze bati muza n'abantu bajya gutora utaza gutora azaba ari inyangarwanda kandi azaba ari inyenzi none rero nta kundi muntu ugomba kugenza no gukoresha ibishoboka byose mukakora iki mukaza bona mu icumu nta muntu ugira icyaba mugatora ahasigaye mugatunganirwa hari muri 62 ubwo rero niho baje abahageze baratora bamaze gutora ubwo ntawigeze abavanaho ubwo niho batangiye guterura
baratwara abagabo barabatwara abasore barabatwara abasigaye nitwe babana twasigaye icyo gihe nari mfite imyaka itandatu itandatu na kabiri mfite itanu nari mfite itanu kuko uwo twazanye umugabo twazanye amfashe ukuboko kuko mama we yari ahetse umwana wankurikiraga twaraje tugeze hariya we baramunyambura baramwica ntabwo uwo mugabo twasubiranyeyo ahubwo na mama nawe umwana kubera ko hari umubyigano mwinshi uwo mwana nawe yasigaye aho ngaho uwo mwana nawe yapfiriye aho ngaho ntabwo nawe twasubiranyeyo ni ukuvuga ngo nasubiranyeyo na mama wa mugabo we baramunyambuye kuko we bahise bamwica naho rero aho uwo mugabo muvuga Mbonyumutwa wambazaga dore naha aha duhagaze niho hitwa Bukomero ahangaha ubureba gutya hari akararo k'ibiti kamanuraga amazi nahangaha wumva yakubitiwe urushyi inkuru mbi ngo ikumvikana inyabikenke ariho ka Nyanza dore nahangaha dore naha inkinamico nahangaha ikinirwa uwo munsi wumva hari yaravuye mu nama y'abarwanashyaka ba Parmehutu hano mu bapadiri niho yari yaremeye harimo abarwanashyaka nyine harimo abitwaga bashumbusho harimo abitwaga ba mivumbi harimo abitwaga bitwaga hano abo iyo kugatwa ninde bamwitaga gutuma abahutu hari benshi barwanashyaka bari bahari inama yari yabereye aho ngaho indani ubwo rero avuyeyo agarutse ageze aha niho wumva ngo iyo nkinamico bavuga ngo intagondwa z'abasore b'abatutsi ngo bamukubise urushyi hanyuma intambara igatangira ubwo naha dore aha ngaha duhagaze wambazaga naha batinyutse ubwo icyo gihe ntiyari minisitiri w'intebe icyo gihe yari shefu ku Ndiza yari shefu Rudahigwa yari shefu w'icyacyamye shefu ubu bakamutinyuka si urumva sha ninde bari kumutinyuka ntawe ari kumutinyuka kuko ahubwo urumva bari bamaze kwibirindura abazungu barimo bagenda babikora kuko na hariya icyo gihe hari umupadiri witwaga Deriderie hari padiri witwaga Tasi hari abo ngabo nibo mbasha kwibuka yewe padiri Deriderie yego yari ahari padiri Tasi yari ahari muri abo bapadiri niwo numva nibuka icyo gihe nyuma yaho haje kuza abitwa ba Deni nyuma yaho haza kuza abitwa ba Burukireti nyuma yaho nuko haza Deriderie nani amuvuze nuko aba Deriderie abo nibo bari hariya abo rero urumva nibo bamari bamaze gukorana inama na ba nyirubwite aha rero ibyo avuga yari avuye mu nama ubwo rero bose bari bakuye imishwaro nibo bagiye kujya gutanga komandoma izo za saruheshyi zitangira gushya imwenda ko gatwaho hatangira gushya ariho Mbonyumutwa atuye ku rugo rwe ubwo urumva ikanyanza aho hari hatangiye urumva ko u Rwanda rwose rwari rumaze gushya ubwo rero urumva iyo nkinamico se bakubwira wa muhungu w'u Rwanda nubwo uri na muto ubu icyo gihe ko nta telefone yabagaho icyo gihe hakaba nta tumanaho ryabagaho urushyi uriyaho yicayeho buriya ukubitiye umuntu urushyi hano yabyumva cyangwa se ku mashuri Bukomero hano yabyumva ntabwo ari byo barabeshyaga burya ni ukuyobya amarari burya hariho igihe abantu bakorwa n'isoni bakabeshya ni ukubeshya yarabeshyaga ngo uwo munsi bamukubita urushyi abo bantu bamukubise urushyi bivuga ko bamukubise urushyi urabazi nababeshyeraga n'abahungu umuhungu witwa Siriro umuhungu wa Karori nawe nawe yayoboraga aho hakurya impanda ariko nta muntu wabibonye ubu Siriro amukubita ntawe
ubwo hano hamuriro hahise waka ubwo twahise twicwa twahise dupfa ako kanya twahise dupfa ubwo byaje gukomeza gute ubwo rero byaje gukomeza niho ubwo barakomeje baratwika bakomeza bica batutsi bahinga bukware nuko ubwo ngubwo niho batangiye rero gushaka kubaka igihugu ariho bavuga yuko bakoze amatora y'inkinamico yo kugira ngo babone ukuntu bayobora igihugu kuko urumva ko bari bakwiye bahiritse ingoma ya cyami bavuga yuko bazanye repubulika na demokarasi nuko ubwo rero hagati aho ngaho ni ya nkinamico nyine y'amatora yari ahangaha none se umututsi bamuheshishaga bukware n'umwana barafataga bakagira na se barafataga bari barangije no kubica abana bamaze abo ngabo nabari bamaze kwihishahisha bari babayishye ngo hari ihumure ubwo se urumva ko hagati barangije baravanga mu mashyaka ngo yiyamamaje ngo hari rinari ngo hakaba na parasoma hakaba na parimehutu aprosoma ngo na parimehutu hanyuma ngo parimehutu niyo yatsinze ubundi se itaratsinda ubundi yiyamazanyaga nandi hari undi wari uhari nta wundi wari uhari niyo yari ihari nyuma rero y'uwo mwaka y'iyo referandumu hagiyeho repubulika by'umwihariko muri aka gace abatutsi cyangwa se mwabayeho umute hari ubuzima bwari bumeze bute abo nzima bishwe kuri uwo munsi uza gusabira rangira ubuzima bwararuraga bwararuraga kuko ntabwo waba waravutse unywa amata uvukire mu rugo rukomeye rudasaba umunyu ngo noneho utangire kujya guhingiriza ujya guhingira icyo kurya ujya gutashya inkwi utahiriza uko uri bukugaburire ngo uvuge ngo ubuzima bwari bumeze gute bwararuraga kandi icyo gihe nta muntu mukuru wabaga hari ngo w'umusore nta muntu byararuraga wa mugabo byararuraga kuko ibyabaga ubwo ababyeyi bacu ubwo babasambanyaga uko bashatse babakoreshaga ibyo bashatse ntaho wenda kurega ntaho ufite wavugira nta ruvugo mbese nta cyagendaga twabayeho nabi cyane muri icyo gihe twabayeho mu bibazo bikomeye bitoroshye tutagira hepfo tutagira haruguru utagira nyogosenge utagira so wanyu utagira nawe urabyumva ahantu hose aho wanyuraga hose gapfa gahwere ubwo nitwaga umushyondori nkayoberwa umushyondori icyo ari cyo nitwa umushyondori nkayoberwa umushyondori icyo ari cyo rimwe mwana w'umuhungu reka nkubwire ukuntu byari bimeze nabi ni akantu gatoya ndatandukiriye iby'icyo gihe mbese ndasa naho muri 67 ubwo amakomine yari amaze kujyaho mbese leta zari ziriho urumva habyari ntuza kayibanda yari yarabaye perezida Mbonyumutwa yari yaravuyeho harabayeho kayibanda yarafashe ubutegetsi ariko hari akantu kigeze kumbaho dore komine Mukingi ubundi yabaga hariya ahantu hitwa Inyarutovu ubwo rero muri ariya amatora y'amakomine itaratura kabiri bayishyize hariya ahantu bitaga kuri Fuwayi ndibuka ndi umwana mutoya nabajije burugumesitiri ndamubaza ntese waretse ntiwambabariye oya ntiwaretse nkagukorera umuhanda kuko yagendaga kuri komine agiye n'igare amaze waretse nkamugukorera igare nako nkagukorera umuhanda ukazampimba arambwira ati uzawukora gute ntizawuharura ati uzawuharure nzaguhemba mba ngiye ndaharuye nuko ariko urumva n'iby'abana ntaharuraga ko intege zanjye zingana bukenda nyina ndamubwira nti burugumesi ntindashaka kumpemba rero ntinarangije guharura ntabwo wahanyuze ntiwabibonye ati narabibonye ati uzaze ejo nguhembe bukeye amanutse agiye kuri komine mba mumanutseho ndirukase ngo ngiye guhembesha mpageze nsanga burugumesi ari mu biro noneho umupolisi burigadiye bamwitaga munyetiro arambaza ngo urajyehe wanyenzi we ndamubwira nti burugumesitiri yambwiye ngo ninze kuza arampemba arambaza ngo mbese ngo guhemba iki ntinamukoreye umuhanda ubwo yari afite umuhoro arimo atema igitovu cyari iruhande rwa komine ahantu hari tuwarete
ahurutu y'umuhoro awuteye umujugujugu ndiruka umujugujugu ca munsi y'ibirenge naruhukiye mu rugo mvuze induru noneho mama arambaza ati se ati bigenze gute ndamubwira nti munyetiri waranyishe ati byagenze gute namubwira nti urugumestri namukoreye umuhanda none yari yambwiye ngo nze kuza mpembe none ngezeyo munyetiro arambwira ngo urabona iyi nyenzira ngo iyi nyenzi jano gukora iki ahita ntera umujugujugu w'umuhoro warunyice ati uramenye ntuzasubireyo ntuzongere kuhareba rwose uzahihore ntuzongere gusubirayo nti yego nza kubona burumestri azamutse ari kumwe n'umusaza w'imwendo witwaga nde n'umusaza yarabazaga icyo gihe bamwitaga nikora noneho mbonye burugumestri ndagenda ndamwegera ndavuga nti burugumestri nti naje kukureba nti munyetiro antera umujugujugu w'umuhoro nti yaranciye amaguru ariko burugumestri nti nka buriya munyetiro kuko ikintu yarampoye ni igiki rwose nti byambabaje noneho araseka nuko noneho uwo musaza nikora aramubwira ati hanyuma se ati ko atagutemye byagenze gute nti nasimbutse ati n'ubundi nazajya kugutera ujye usimbuka noneho ngira burumestri nti koko icyo buri ampoye ni igiki wambumburije ntazongere kuntera umujugujugu arambwira ati rega mwana ati umwana ahorwa inzigo ya se akagira ngo ararenganye urabyumva ngo umwana ahorwa inzigo ya se ngo akagira ngo ararenganye urumva ibyo byose ni toteza ryari ririho urumva ko hagati aho ngaho nta kukubwira birenze ibyo ngibyo nk'umuntu w'umuyobozi amplisi w'umubyeyi urumva ko hagati aho ngaho nawe aho twerekezaga nawe urahumva ngayo nuko yaratuye hakurya kuri uriya musozi inyuma y'uriya musozi ahantu mwendo niho yaratuye dore uwitwa mivumbi yaratuye hakurya kuri iriya shyamba uwitwa nshumbusho nawe yaratuye iruhande rw'aho ngaho kuri iryo shyamba ry'intusi munsi y'ako gasozi abo ngabo bari bashinzwe ubwo muri 1962 nshumbusho niwe wabaye umukuru wako niwe wabaye burugumestri wa mbere w'agateganyo noneho nyuma yaho bahita bamukuraho hajyaho uwitwa ntiyamira telesiforo ubwo we ahita bamushyira muri ke sosiyali aho umukuru wa ke sosiyali ayobora ke sosiyali ubwo yahise ajya i Kigali ajya kuyobora ke sosiyali aha hakurya hari abaturage bari bahatuye nabo nuko batakiriho aho ngaho hari hatuye hari abaturage hari abitwa ba posiyani hari abitwa ba murindahabi hari abitwa ba rubango mikayire hari abitwa ba ngabayisonga hari hatuye abantu benshi n'abahungu babo bari batuye ku gasozi karakabo Mbonyumutwa no kubana nawe n'abapadiri bari babanye neza muri icyo gihe abari babanye neza kuko icyo gihe nibo bari bafashe ukuboko mbese babatiza umurindi wo kugira mu byo bakoraga bose basaga nk'aho ari bo babayoboye muri make kuko urumva ahantu bakoreraga amanama bakahava ariho baza batangira ibikorwa ubwo Mbonyumutwa yavuye yari yavuye mu nama ariko bamwe babike yuko ngo Mbonyumutwa yaravuye mu rugo rwiwe ngo inyuma hari imwendo oya bari bavuye mu nama aho ngaho niho bari bavuye mu nama aho ngaho mu by'Imana hariya kuri paruwasi kuvuga ngo paruwasi ya by'Imana nayo yifashishwaga mu niho inama zabiraga icyo gihe urumva byari ipfundo ryari ritarapfunduka urumva ko hagati aho ngaho icyo gihe ni muri ryahiriri ryo kwica bavuga ko barimo mbese bakuyeho umwami Kigeri ndahindurwa ubu hagiyeho repubulika igendera kuri demokarasi nuko rero urumva icyo gihe nta bandi barimo babikora byakorwaga n'abihayimana niho bari babiri imbere abo ngabo nayo nigeze kukubwira bitwaga ba deri
nkubwira abitwaga baburutsari nkubwira abirutoga ba padiri tasi yego eh aho ngabo nibo nibuka iri shuri ryo hano rugururo iri ry'ibukomero iri shuri ry'ibukomero rero iri shuri ry'ibukomero ni ishuri nayo ngayo yo mu by'Imana na mashuri yageze hangaha cyane mbese nange narayasanze kuko iri shuri dore ringiri rya bukomero nange niryo nize mu mwaka wa mbere usibye ko bitankundiye nagiye nyuma yaho baranyirukana ndahafa ariko aya mashuri nange narayahasanze narayo mu by'Imana narayahasanze kuko unubwo tunahungirayo amashuri yarahari ndibuka n'umubikira watugaburiraga icyo gihe n'uwitwaga Megitirida watugaburiraga ariko nyuma yaho aza kutubwira ko ibiryo ngo ababikira bafite n'imikiya ngo tujye tubikorera ababyeyi bacu ba mama bakajya bajya guhinga mu ntoki zabo kubahingira kugira ngo babone tubone utwo kurya ariko nanone byageza ninjoro babakozi bo mu kibikira bakagenda bakagaruka gusambanya ababyeyi bacu ninjoro ubwo rero niho baje kuhadukura mu kirara ahantu bari baraducumbikiye badushyira ahantu muri korodoro y'ababikira tukahirirwa noneho mu gitondo bakahadukura abana tugasigara mu biraro noneho ababyeyi bakajya kuducira inshuro by'umwihariko wenda turimo tunagana ku musozo ko amateka ya hano abantu wa mugani bagendaga bayamenya gutandukanye kandi wumva ko twageze amahirwe yo kuhagera ariko se ni umuntu yakwibaza ngo ni nk'iki mpamusaba bwaba ari ubuyobozi kuko urumva nimba muvuga muti ahangaha niho ibintu byinshi byatangiriye niho abatutsi kugira ngo bicwe byatangire haba hari uburyo munasaba kugira ngo aya mateka abungabungwe urumva iyo ubona nk'umuntu ungana nanjye ukubwira amagambo nk'ayo birababaza kuko ibyabaye n'agahomamunwa ibyo rero dusa naho twabivukiyemo twebwe hari ababibonye muri 1994 ariko twebwe ibyo dusa n'ababivukiyemo ibyo ngibyo yo kubona ukabona iso baramwivuganye abavandimwe bawe barabivuganye ugasigarana n'umubyeyi wawe wajya kubona ukabona aho uhungiye umubyeyi wawe barimo baramusambanya uhareba urebuka buri cyo ukora ibi byose ni agahinda umuntu avukana ukabana nako noneho byageza na birabyo muri 1994 ugasanga n'ibindi noneho birarenze nayo icyo ngicyo cyo ibyabaye mu Rwanda byarabaye ni nayo mpamvu ubuyobozi bw'igihugu cyacu buvuga ngo ntibizongere ukundi natwe tukavuga tuti twe twabibyirukiyemo twanabivutsemo ntibizongere ukundi kuko byadukozeho cyane byaradukozeho cyane n'ubu ngubu iyo mbyibuka numva bindenze ariko nta kundi burya ibiriho biravugwa iyo ushaka burya kugisebe gikira urakirata niyo mpamvu rero n'ubu ibyo turimo dukora ibyo turimo tuvuga niba tuvuga tuti u Rwanda rushya twubaka u Rwanda rushya n'ukubaka n'ibitekerezo bishya n'ukwibagirwa ibyo byose byagiye biba n'ukumva yuko bitazongera ukundi bitewe n'izihe mpamvu rero ni ukuvuga ngo ni ukurimburana n'imizi mu byabaye byose bya bindi twagayaga tutifuza ko bigomba kugaruka bikagenda bigiye ntibizagaruke kuko ibyo rero ni kwa kundi njyewe ndimo nsaba nk'abantu b'abayobozi b'igihugu cyacu kugira ngo aya mateka abumbatirwe n'uwo ari we wese uzavuka muri barumuna muri abana turimo tubyara mu buzukuru tuzagira icyo kintu tuvuga ngo cyarabaye ntikizaba ukundi nk'uko FPR inkotanyi yahagaritse jenoside abana b'u Rwanda bati ihumure rikaba abantu bakiga abantu burya hari ikintu gihoza ukumva icyabaye kitazanangira n'ukundi ni nk'uko iyo ureba FPR inkotanyi muri 1994 ukuntu yahagaritse ubwicanyi n'ukuntu igihugu imaze naho ikigejeje muri iki gihe ubu ngubu rero niho usanga ko umunyarwanda atagakererewe
muri ibi ngibi byose byabaye ahubwo twagakwiye kubaka igihugu twese dushyize hamwe mu mbaraga zimwe tukavuga kimwe tukagenda kimwe intereka bimwe umunyarwanda akirinda gusuzugurika maze hasigaye tukubaka igihugu cyacu nicyo twifuriza abana bacu ariko ntitutibagiwe amateka y'igihugu cyacu kuko twabayeho mu mateka atari meza kandi twifuza ko atazongera ukundi nguko rero dusaba ngo amateka nkaya ntagasibangana urumva kuko harimo benshi badashaka amahoro n'umutekano muri twe nago urugero twebwe ababyeyi hari nk'akantu mvuga kandi gashobora kuba ariko ndibaza ko nk'umubyeyi aramutse abwije umwana w'ukuri akamubwira ati ibingibi ni njye wabikoze ni njye wabigizemo uruhare umwana we nawe yagwa mu kantu nk'uko natwe badukoreraga biriya tubireba tukagwa mu kantu tukabura uko tugira nawe yagwa mu kantu ariko ndahamya ko abana bashobora kuba babeshya ababyeyi babeshya abana ntibababwize ukuri nta kuntu nk'abana nk'aba bana bose barimo bakora ibyo ngibyo bari mu Bubiligi hariya hirya mu Burayi bazi yuko ibyo byose basize igihugu bagihekuye basize igihugu bagiteye inkovu itazanakira basiga amateka mabi kugira ngo azajye gukira ntabwo bizoroha ariko noneho barangiza bakumva ko bashobora kugaruka nanone kongera kwa guhemuka nk'uko bagiye bahemutse arimo umuzukuru wa Mbonyumutwa abo abana bashingira no umuhungu wa Mbonyumutwa abo bana nibo iteka barimo bavuza induru hariya mu Burayi bakora imyigaragambyo hamwe n'abangaba b'abarwandashyaka bose aba baparime hutu impirimbanyi za demokarasi abo bana bose abo nibo birirwa bakora iyo myigaragambyo abo ngabo baraho ngaho kandi ahangaha nibo basize boretse igihugu saho nyine ni ubahise nuko ryo pfundo ari ryo zingiro gipfundo ariko nuko uvuga ngo igihugu cyose niwe bacyoze ariko rero bagira hariya bakagira ababatiza imirindi ari bo babandi badasha binyangabirama ari nabo bakoze ibingibi ari bo babakoresheje bagashaka noneho kubuza n'abari mu gihugu umutekano kugira ngo noneho mu byo twubakira turimo twubaka none byongere bisenyuke twongere dusubira inyuma iteka tujye duhora muri urwo ubwo urumva ko hagatangaho ntabwo twahora muri urwo ngo bizakundi kandi ikindi cya kabiri ntabwo dushobora kugira ngo tuzubakire ku kinyoma ngo bikunde ntabwo byakunda kimwe nuko ni ukuri ibikorwa birimo birakorwa n'ababashyigikiye barabashyigikiye birumvikana ariko nubwo banabashyigikiye nkatwe tuvuka muri ibi bibazo twabibayemo twabivukiyemo nta mahoro bashobora kuzabigiramo ntayo kuko buryo utagira ukuri kugira ngo uzabone amahoro ntabwo bigukundira ikinyoma ukibeshya rimwe ariko kirarirwa rimwe ntikirarirwa kabiri ibisobanurwa na mugabo ku mugambi wo kwica abatutsi no kubamenesha mu gihugu cyabo wari warateguwe bishimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNRG Dr Bizimana Jean Damascene ibyakunze kuvugwa ko mu bwicanyi bwakora abatutsi mu mwaka w'1959 ngo bwaba bwaratewe n'urushyi Mbonyumutwa Dominique nibuke ko yari sushefu umuhutu wayoboragaho bita kundiza ubu ni mu karere ka Muhanga ko hari agatsinda k'abatutsi b'abasore bamugose avuye mu misa mu by'Imana anarwana nabo bamwe ngo baramukubita ngo bishobora kuba ari byo byatumye abatutsi batwikirwa mu gihugu bakicwa icyo si cyo rwose ni kimwe n'abavuga ubu ngubu ko muri 1994 iyi ndege ya Habyarimana idahanuka ko abatutsi batari kwicwa ngarwa kubye mu 1959 duhereye mu mwaka w'1956 hari haratangiye gusohoka inyandiko cyane zandikwa na Gitera zerekana ko niba ubwami bukomeje kubaho ku bwami ngo bugizwe n'abatutsi gusa ko iherezo abahutu bazigaragambye bakabakuraho Gitera yaratangiye kubyandika ari nacyo cyanakomeje muri 1957 habaho ya nyandiko yo mu kwezi kwa gatatu 24 z'ukwa gatatu 1957 y'agatsiko k'abahutu 9 biganjemo bizo mu seminari yindi bise manifeste y'abahutu nawe yaje ivuga ko abatutsi bose barenganyije abahutu urumva ko turi mu myaka haracyabura imyaka ibiri kugira ngo Mbonyumutwa akubitwe rwa rushyi ariko gutangira kwigisha kwica abatutsi byatangiye
Nana hore iyo tugeze mwaka 1958. Ho rwose hari inyandiko zitandukanye zakorwaga cyane cyane na prosoma. Ishyaka rya prosoma ryayoborwaga na gitera cyo gihe ryari taremerwa nk'ishyaka ariko ari ishyira hamwe fite abayoboke benshi. Hari ya Butare Save gukomeza gikongoro cyangugu parimihutu yari yiganje gitarama n'ahandi ariko prosoma cyane cyane Butare. Prosoma nagisohora inyandiko nyinshi nazo zigisha icyo kintu cy'urwango rw'abatutsi. Hanyuma bigera muri 59 za nyandiko za prosoma ndetse na mitingi noneho gutangira kwigisha ko umututsi ari mubi umututsi agomba kwangwa agomba kwigizwayo ziba nyinshi udufashe amategeko 10 y'abahutu yatangajwe bwa mbere ku itariki 25 z'ukwakenda 1959 atangarizwa mu nama mbwirwa ruhame bitaga mitingi yari yakoreshejwe n'ishyaka rya prosoma ibutari hariya ingoma ayo mategeko 10 y'abahutu mwumve ko yatangajwe hasigaza amezi abiri ngo Mbonyumutwa kubitwa rwa rushyi na amategeko mabi aho azavuga ko umuhutu n'umututsi badashobora kubana ko kubana n'umututsi ari nko kubana n'igisebe cy'umufunzo ku kaguru cyangwa se no kubana n'umusundwe mu mubiri n'ibindi hari naho gitera avuga ko kubana n'umututsi ari nko kubana na kanseri mu gifu hari nabandi bakabitwa bahaba menshi bandikaga ko kubana n'umututsi ari nko kubana n'inda inda mu myenda inda zimwe zijya mu myenda irimo ico zikakurya ko umututsi ari inda izo zose ni imvugo zagiye zikoreshwa na prosoma na parimehutu rwa rushyi rwakubiswe Mbonyumutwa rutari rwa ariko ikindi noneho abo basore koko bateye Mbonyumutwa uko bigaragara mu nyandiko zakozwe n'ababirigi ababirigi buriya bakoraga inyandiko z'ibyabaye bakabishyira mu cyo bitaga bulletin ni nk'ikinyamakuru ariko cyabo bakoraga rero inyandiko ibyabaye mu byo bitaga bulletin di Rwanda Urundi ikitwa boru boru ni impine ivuga ngo ni bulletin officiel du Rwanda Urundi ivuga ngo ni inshamake ya leta igaragaza amakuru y'ingenzi yaranze u Rwanda n'u Burundi muri iyo nyandiko ya boru ubuyongera kanya nabashakiraga nimero ababiri bagaragaza ko babatutsi ko mu Rwanda hariho guhangana kw'amashyaka noneho abarwanashyaka ba inari bagatera abaraderi cyangwa bagatera abaparimehutu cyangwa abaprosoma ahanini hariho guhangana hagati y'abarwanashyaka ba inari aprosoma na parimehutu ayo mashyaka atatu bamwe babona abayoboke birindi bakabakoraho urugomo tubyite gutyo bakabakoraho urugomo Mbonyumutwa rero bamwatatse mu rwego rw'urugomo amashyaka yagiranaga byaranabaye hagati ya za 1992 na mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi amashyaka MDR PSD PR MRN DCDR nayo ku guhangana byariho icyo gikorwa rero cyabaye mu rwego rwo guhangana ndetse aba basore barakatiwe habaye urubanza bane muri bwo barakatirwa bari mu witwa rwaje kare bari mu witwa musirikare barakatirwa imwaka umwe w'igifungo bivuze ko ibyo byose mbabwiye niba abantu bakorera urugomo Mbonyumutwa bagiye mu rubanza bagahanwa kuki abandi badafite bahuriye nabyo bagomba kujya kwicwa kwicwa rero byaturutse parimehutu yakoresheje inama igitarama ikabwayi guhera ku itariki ebyiri z'ukwa 11 1959 Mbonyumutwa yari yakubise urushyi ku itariki ya mbere z'ukwa 11 hahita hakorwa inama ishyaka rya parimehutu yemeza kugaba ibitero ku batutsi bahereye mu duce twa gitarama guhera ku itariki eshatu barica bahera ku bashefu n'abasushefu bari hariya mu marangara barakomeza muri za kibuyeho bitwa bwishaza bifata gikongoro uduce twose byaturutse rero kuri uwo mugambi wa parimehutu yateguye mwiyo nama yabereye gitarama ntabwo ari impanuka ntabwo ari accident